ndashimira Imana inyuranye amaboko ahari ubwanjye bwa Satani. Uyu munsi hicaye umwuka wera, musaza wanjye nkurikira. Ashimwe nawe amena matsokozana nawe. Ni umushumba muri adeperi. Manoma ndi apisho mama atetero. Nanjye kandi murabona ko Imana yampamagaye. Nahose mubona ko ni ntubi kwa Mungu mpaka dali pano. Ntabwo byari byoroshe. Sisi nari situzopeka. Ariko Imana yikubonye mumumaro. Koma Mungu akabona kuti pali china chake mwayo. Ikurinda Satani atabisha. Ama kutetesaga kare Satani asaba kufuna. Itwa Vestine Nyirapasika. Maina onde amene yo Vestine Nyirapasika. Ndo umubyeyi ufite umugabo n'abana bane. Ndiwa nadaritsika ndi banja ndi ana foro. Ku izina ry'umwana nitwa Mama Baraka. Patina la mwana ndi Mage a Baraka. Baraka n'umwana wanjye wa kabiri. Baraka ndi mwana wa shiwili. Umwana wanjye w'imfura yitwa Ihembaneza Patrick. Mwana wa Festigona ndi Patrick. Uwa kabiri yitwa Ishimwe Baraka. Wa shiwili ndi Ishimwe Baraka. Uwa gatatu yitwa Igiraneza Mugisha Desire. Wachita tuti Desire. Uwa kane ni umukobwa nabyaye mu buryo bukomeye. Wachina ndi Ntsika na Bihana. Yavukanye n'inyamaswa. Anabada kwa mandi chaka shirombo kena kake. Niwe mukobwa mfite. Ni Ntsika na Ikaya amenani naye. Yitwa Ingirieneza Teta Fiona. Zina yeah. Ni Ingirieneza Teta Fiona. Naza kubaha ubuhamya. Abatambona kuko nabibemereye bakuti anachikomekeza kuti akubatsana wowe neza ndi muri iki gihugu akumva bwino mukati matsiko la Malawi nize byinshi apuze la Zambia ikiruti bindi byose nuko nabakunze cyose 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 kandi akukunda nabi tujye kuganirisha Imana ishise ku mutima afuna tikankurane mawamu amena ikisa pa mutima pao ivuka ku masengesho ikindi gihe cyo topic akuti mapempero atsikulina amasengesho ikindi gihe mapempero atsikulina amasengesho ikindi gihe mapempero atsikulina na masengesho ndi mapempero agufasha kunesha amena bakutanisa kuti uri mbi gihe utagishoboye gusenga ndi kare bantaye gusubanitsa kubempero amasengesho guha kubyara Tumene chikupata bize antu amena ni mtiko la pasi. Hamu wize nutarize. Na kare opuze enga kare opuze.
Muzamuri rimani chuba. Mwesema jambi uremele wampwe. Icha agatatu. Chachi tatu. Gituma opeste fonetra. Umenyu munu fiti imbaragasa masenge. Chimeji wa bantaru tuwa muntu amena mabempe. Akorebzana ni yavani. Ama panga simena ntwena anakanika. Icha akane. Shamari za chimeji aforo. Imbaragasa masengesho. Hapu za mabempe. Zituma tugira nubusawa anenima. Mabangisani zika ni kuni sana. Mugemu amen. Anamusa Yeremia.
mukuru iturindira ho batareba amatitetese bamene sanga iturindira naho bareba amatitetese ngakara bamene shimira imana akureme na samu iturinde abantu batabisha amatitetese ngakara dusako ubusima bugatungura abanzi bacu adana masanga kino kwano kwa batubona atitsimuka akatino bamene imana yacha Otiske tanto a Jesus dai. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Mawakwino amulungu. Uko ngabitswe na Luka. Mene dai meba ndi Luka. Turasoma ibice bine. Luka 4. Umurongo wa 13. Verse ya 13. Nuwo murongo gusa turasoma. Diverse yo kabineti werengi hanyuma twumva ikimana shaka kuvugana natwe muri irisho nera ko timbe kimene mungu afuna kuyankura mawu irisho rimana igiye kutwiyereka mu buryo budasanzwe usigura mungu afuna tione cere manchira ina satani n'abadayimoni barwanyisha iriterane satani ndiye ku midima wose akungana umwanya nagiye mwiyerekwa pombana anaramu mavumo na hari inama yaremeye ikuzimu mu gitondo ndipo anaona kuri meeting ku ishaka gusenya iriteraniro anafuna hata kugwetsa mpigo uno kubera ku iriteraniro bakuti service yayo amabanga menshi ya satani agiye kumena anari pale bakimbira cyambira arasanga satani yari yaraboshe anatambira na bagiye kumuhoka amanira batara kumushima abantu barara gikusimu bali atambira makone kuzima ubwo bwari bwararangiye wewe nari unatani ariko imanishe kubazura Niso nasenze kumanwa anapepera masana imani rambira ngo ngo nausa atera ndiro harabari hari nyitumwa za satani basabi sanukara bitega kubinyo gore bali mbambo ni smile imani nyereka nibimenyetso ngo nandio ndesa so sina nsi ariko reka matangarize ko ndo fura ndirengesetse ku barafatirwa hano akwirinda Mama, hii
ijoro irashaka kumenyekanisha muri iki gihugu yaduje kwicara na gusengera nyuma y'iteraniro by so treat and most fast yes ashimwe haleluya gusomisha mu by'imana nashaka kubaganiriza ku ijambo ry'imana nyuma ndafata umwanya wo gusengera abantu abantu baraboshe imana ireba itakuyemo abana wishe bari kurira mu matwi y'imana irashaka kubohora abantu iyo utanyweye inzoga ntusinzira iyo utagiye mu bapfumu ntusinzira ndabona umupfumu w'umugabo hanyuma anaramusambanya imana irambwira ngo ni iyindi myuka yamushizemo uyu muntu ari mu iteraniro kandi imana iramubohora usome ijambo ry'imana mu izina rya yesu upfutse havuze aravuze ngo umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka mutega ikindi gihe kadusubiremo ubutumwa bwiza bwa yesu kirisito uko bwanditswe na ruka ibice bine umurongo wa 13 haravuze ngo umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka mutega ikindi gihe nakire neza ijambo ry'imana mbasa ni ijambo rivuga ngo amasengesho y'ikindi gihe aya masengesho atuma duhindura isi isi ntiduhindure aya masengesho atuma dukiranukiraho ibyaha biri aya masengesho atuma witwa umugabo baravuze ko bitazashoboka aya masengesho agukuraho umuvumo abaje gusenga haleluya aya ngaya azakugezaho bavuze ko utazagera aya ngaya azakwinjiza mu gihugu cyo mu ijuru ayatuma wambarira imbaraga aho abandi bazitakaye aya ngaya atuma ushobora gusuzugura satani ubwo uko bibiri bivuze birakuze ngo umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka mutega ikindi gihe uyu ni nde ni yesu umva uko byagenze inama mu ijuru iherutse guterana iyi nama ari iyobowe n'imana data icyari ku murongo w'ibyigwa gucungura umuntu ibizima cy'amoyo n'abamarayika n'imana data bari muri iyi nama imana data ifata ijambo iravuga ngo hagiye kwigwa uburyo ki hacungurwa umuntu abamarayika bagira ubwoba ibizima biratinya Yohana yari ari mu iyerekwa abonye habuze n'umwe wo kuducungura Yohana ararira ariko igihe Yohana akirira abona Yesu arahagurutse
ubwiza bwiza anasiya uremerero niba hari ikintu kiryoha ubwiza uremerero iyo umuntu wambwira turi gusa neza ndagakuza turi kuboneka kwino ahita agatereka amaso ati ugomba kuzikwerekera umunyana ariko yesu ubwo yarabisize ngoma yesu anasiya uremerero ndubwo icya kabiri cyashiwini ngo asiga icyubahiro anasiya uremerero niba hari ikintu gihenze icyubahiro ariko yesu ngo araciyamura ngoma yesu anafura uremerero wawe kugira ngo uboneke kugira ngo uboneke kugira ngo ugire agaciro kugira ngo ukarabe mama kugira ngo uhinduke ubwoko kugira usige ntu ntabwo twari ubwoko kandi usige ntu twari twaciriwe hite kugeza binarangiza ndasohoka isara mwamuka yesu anatsiga ahita yambara ubwenegihugu anavara usika yesu mureke muvugeho yesu w'abantu uneneza yesu amena na patrick ahita yambara ubwenegihugu anavara usika utatu ubwa mbere cyo yamba ni ubwo mu ijuru usika wa kumwamba ubwa kabiri waciwini ni ubwo mu isi wa pasipano ubwa gatatu wacitatu ni ubwo ikuzimu ni pasipamanda aramanuka ca bugufi anasika ni kutice anyura mu mwari witwaga mariya anadusa mamayi mariya uyu mariya ngo yarasabwe n'uwitwa yosefu ndimo mariya arafusi kanji josefu yarafite fiance witwa yosefu anayo ndiwo konerwa josefu mariya aratwita ndimo mayi mariya nakandi pakati abantu batangira kubyibazaho atwa nama kuzifusa mureke mbabwire ikintu gikomeye ugende kuza kintu cyo pangwa umuntu wese uri mu muhamagaro umuntu ari yesu amena dayitaniyo abera ikibazo batarahamagawe amakarati pinde kwa josefu umuntu wese wahamagawe umuntu yesu amena dayitaniyo abera ikibazo batarahamagawe amakarati pinde kwa josefu dayitaniyo abaturanyi ba mariya bati kwa jina na yesu maneba sa mariya nati mu jina la yesu ari kuwatangiye gutukura ehe mariya banji wamba ku yesu gakoma wambe mariniyeri banji wamba kufara sa ntwaminga baragende babwira yosefu bati wogacwa anaga kukamuza josefu sheri wawe aratwite kwesira ko ini ni mimba yosefu ati kwa jina na yesu josefu akutoka mu jina la yesu yosefu ati ndashwanya gusa ndamena kuranga bitabo josefu anaga kukanisa spirisi niba sheshe ni wanje gusa na misina kwa ndanga mariya ukomeje twari turi ku musozi ati mariya tiro nari kupira imani ya mufuseho niba mulungu anakwa sa mariya kandi ni mutiza niba nakwa sa kuna pa mariya abandi bati ndamuza maku niba anja namuza nyo suku tiwa nkani twebwe twabonye atangiye no gutukura izuba niba tinamona kabwa makuwezo yosefu ati kwa jina yosefu akuti nitoka isheri wanjye arabaruta bose ziranga kukosa ni nose nukeye basiranga nuone kamuru nunganu hiye basiranga nukamoto anakugira wati tango wabimenye nima wanamuza nawa suku tziwa maria ratwite maria halindi mimba iuza huja ukatziwa kumanga kupita amatahazi ni mgira kowa yote amsa kukutziwa maraka tuwaso iuza huja umakara kutziwa kumanga kupita amatahazi ni mgira kowa yote amena shimira imana data kandi kurameke sa ngoma ku muntu yahamagaye amahimo bagabo yararitse haleluya amen aba yararitse haleluya amenye ngoma haleluya yosefu areka josefu bantime ne aramwe kireka ndebe ko mariya ko kwaritse josefu ati ndi mone ndi mariya gatejya sinzukundu yabigenzuye sindi gutora nafufusa kandi mariya tangiye guhindura ingendo anana Maria amba kusita ma steps Joseph paramuga tumba rero Joseph anamuza wabanzi by'abantu bari kuvuga rukuri ukanga tsimena ntwa kunena disoro ariko mvuco bibiri ivuga kuri Joseph tadiga umbesa tsimena Joseph ana fungo yari umukiranutsi akuni Joseph anaye muntu woronga akwifuriza gukiranuka akufundisa samuta kanto woronga kugera ku rwego imani gutangira ufika ba extend mbere kumbaka pereka akwifuriza kuri nyanga mugayo akufundisa samuta fika Yosefu kuko yari umukiranutsi kuri Joseph anarongama yigira inama ko mubenga rwihishwe anagariza kuti ango musi yakwezi bakacetecete hanyuma rero baptime eneyo Yesu ari mu nda ya Mariya Yesu babena anari mbimba wa Mariya aravuga ati ntabwo mama yasewa ndiba yasarati
kwendi kurugeni mamba maivaiva antu. Yesu agiye kuvuga nina nyina. Yesu anamuya kula mai yake. Kanda nino munda ya nyina. Inga kaya nani mibaba mai yake. Urashaka kuba homo buzima munda kwa kwa nisoni. Kwa ni kufuna kukama mawasa chitisi. Akira Yesu kungambi numuchiza mungiso gawa. Ariko turashimira Imana ifata icyo tuzaba cyo
achorosa satana nakawa kawa kachibura uri kumumbire ngo nicho chigenzi amuze nzaro chimejo chofunikira hanyuma numbijwi rituje nipo anamba maone nifuye mwijuru otokera kumwamba nambwira ngo mwana wanje ninamuza ati mwananga zakugirira neza nakuchichira kuino nambwira ngo ajya gusenga ana maona muza pinya koga kwa satani somi kumuchitita satana manyasi uje gusenga papinya kukambe mpe naragenja kumusoza nitwa kwibere rya bigogwe anapita kupiri kukambe mpe kigera kumusozi na sanzi teraniro anapita kupiri kukambe mpe uwanu yawa ya masengesha wagee mumuka amena nare otokore mamipia nara musi anapadure anamgira ngo anamu nene kumuza kuchi wajizeneza kunesha wachita kwenye kupambana umuwa wakwambu ikitenge wakala kutia kula ndasaru imana ya virevaga mungu wa masuwa Kandi mane ya babaye kurutuko babaye. Niba mungu akumura kugosa meno kuburire. Kuko mane ivuze. Ndambese kashimere mungu akunena. Iravuze ngo irakambitse. Kuko mungu akuti akufasi. Usubu nambaye nabi. Wandi baba basi na chene ne. Ko nambaye kucari nijoro ubwo kumanwa naba nambaye. Atabara chote se mungu akasana farabashi. Umuntu wese ushaka kubaho mu buzima bwo gutungura abanzi. Ari Yesu amena gufraka. Ari Yesu mu buzima. Akaba Yesu ba Yesu muri kumwe. Sikuka chita manyazi. Iyo Yesu se bari tambika. Ukafira chizi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Aherutse kwitambika witwa Ana giye gusema. Anane gaso banyango ya Ana yagiraga mukeba witwa Kapenina. Boaz bisobanura ngo muri we hari nimbaraga otatara kuti ma
yari ari muri misiyo bakuti Yesu anari permission agiye kugera aho yari agiye kuducungura afuna afike bamene Yesu amafuna kuti kufitunganya muto tindi tell your chepa kandi ndabaha n'ubuhamya ipo afuna kubatsenu hanyuma Yesu kuko arazi kugiye cyo kuducungura kigiye kugera bakuti Yesu amazari ntayo tipurumutse kandi ari cyo camuzanye kandi ndikimera kina mbweretsa haleluya amen haleluya amen ibizima byananiwe bakutya amatafuna limbaye nikondo zimeri antoana kale kumera kwerazi kagiye kugwana rugamba abamarayika bananiwe bakutya amatafuna limbaye nisimene angero arasuka kugira ngo nange dushobore bakuti kuti nendi babane nuko nakwifashisha amasengesho bakuti nani friend zitani ibyo nashoboye amasengesho arabishoboye amasengesho aduha kubaho mame papa nibatari amasengesho n'ubuzima mabempera ndimo amasengesho gutuza mu mugi mabempera bakarisa amasengesho guha kubyara mabempera batakubere amasengesho rakorosa mabempera bakupima amasengesho tuma tudapfa dukenyutse mabempera batari safe tesa na kwa amena ugendo amena Yesu ajya gusenga Yesu anapita kombe ajya mu butayu anafika mu chipuru asenga masengesho y'imisi mirongo ine amashoro mirongo ine atanda Bibiliya ivuga ngo atananywa ndipo baba saa mama nkome mati hanyuma ngo arasonza ndipo anakara n'injala kubera iki yashonje kuba cyane anakara n'injala ababwiye ko yari afite ubwenegihugu butatu ndakuza ati anari ndi unsiga butatu ishuru anari ndi unsiga akagira n'ubwisi anari ndi unsiga pasaka ari yamba y'ubwisi ndipo tayemera anavara unsiga pasaka kababe yatirise amakaso ngachibasi pasaka yakabada maseni anakara n'injara ngati asonza yakabangira pasika anakara n'injara ngati wo icho yara turusha chimena matiposa yabonaga ubwene gihugu bw'umubi bwisi bugize intege nke amara ndi unsiga pasika akagira ubwishuru ipo tayemera malonzi haleluya amen haleluya amen hanyuma arasonza tayemera anakandi njara aja gushaka icyo kurya amafika koko sakasaka cyangwa ahuye na satani ipo anakumanizana ndi satani areke mbabwire nadige andivusa satani adutega buri munsi satani amadichinga ariko tuzamunesheshe gusenga amafika zamba areke dusenge buri munsi satani tuzamunesha satani tuzamunesha satani tuzamunesha zangonjeta satani aragenda hura na Yesu satani anakakomana ndi Yesu amubwira turashonje anamuza kuti uri ndi njara abira ngo mbabwire ko ndi friend kutsibitse ndi satani afite ubwoba bwica tuzaba cyo satani ndi mande kimetiza kare kutogoro abira Yesu ngo urashonje anamuza Yesu kuti uri ndi njara ari kufashiribuye koma ukatenga marao wari bwira koza kuri ankura igahindu kumutsimu karya koza gusandika mkate ngeza hanu washamese mukangu tafika ntawe yabwino nose butu Yesu ngami waba Yesu fumu ya mafumu yundishimuye anamva samara yundishumutsima anamba zankato mene atekereza kwitorero anayingalira zambingo ari nje nawe ni amene nirinu ndine asanga itorero rifite agaciro kuruta umutsima anaringara kuti mbingo yakoze parase Bingo itorero ni nge nawe bingo ni
Satan asana gonji. Dore ahora turwan. Tell us also about Funasini. Ari kwa tuzamuneshe shanse. Kwa mwenye mzamu posa ni mawempero. Hanyuma satani. Kena kwa satan. Mwa samura yesu. Anamu kweza yesu. Angere kubutunzi mjisa kanya kato. Anamu waneza sose zazi kwa pasi. Anamu kina mbauri ya kosa ninje wa muka manye. Kwa ule meosa wa undi wanga. Kandi mukabiruwa shaka. Kibole menuma pata winari yesu. Ufuka mnuka andamya. Amena makwane ni kundiri ambira ini. Na wakoha. Utandikwa neko za kukupasa. Kisahandu hadyoshe. Na fika pene pake pokoma. Yesu yu kakwa satani ndacho ya ngabanyo. Iba anaku mkabili sayo. Ewa hana kukugire. Imandu satana seji ngo. Chifuwa chimea satana ama pasu. Chapa hige sagiru rupo. Makuni satana sana karego nibanja. None sozi zengo satani aruige sa mitashe. Kwa di uwole mga satana nani shibesi. Chapa mite hani. Kamena kumchuli dwa hani satana. Mwashu. Kamena tari. Ndawisa satani shen. Pari mamena mchua satana tari. Niyo mambu ya wanyu fitu mkwarevi mubawasa. Chifuwa chaka na kono ni hige. Kukosa hawe hige. Makuni sana kare. Kanuwa sigera. Thank you.
kakubera chiza nipo chiri chose chiza karatwa mani nange mona buza fukenyu nipo sumza fantaya kwa sana kwani akore limana kurindu shaje nipo zatumikira mungu paka kutamba kwa mani kushaka kesh mungu akuteteza kuti sapatia pesa mbi nange ngira bukunda mungu akuza kuti akukukonda kwa mbi nange ngira buhez nipo mungu akwika pamsana pake nisimilishe nipo watimita achiza mutwa pariba chimene chinda chituka mama Mungu ari mbali yako. Ndipo Mungu akuri akuchokora tawe sosa. Akusinga nsomara nimerangi sina pale chachochos. Mami kuhai mbaraka sokuneshere simerangi sina pale chalicho. Mungu akutetesera kuti usadza kugonya sima maesero. Mbaraka sokusumbura ngini susu kuyaba. Mungu akupata mpavu zonyoza simezi makunyosa. Mucho amena makuchingira kutakuleta mchisira nipa mpavu zimeo zikuzata mpavu mungu akutete zapata mchipulumutu zose zimele zimo kurona ronda nipa pali mpavu zine zimezi kuchoka mtiko amena uchoka nipa banani tiko nuka nago na kutuwa utafa nipa kadago mchiteke tachitari Mirimo, mirimo, mirimo.
imiceri nari yiwanjye ntaho yanditse ifunga mena nanjye sisinarembere ari ku mwenda nambitse umukene umuceri nasangiye n'umukene sana chede kwa bambu wa mtu imamba higa wana wachi shimene ama alondela anaji ambo hige sabza sana beleke kwa sana aliki mbandi mani rengira wana wachi kama shimene mungu wa mangira anaji kakuti yendi kolo yesa vira satani ngo nipo yesu anamuza sana na kutu ananitse guza afuka mirimana yo anamuza kunane mbele kutu use mungu harina yo ukorela nipo liekauza mpembezi satani ngo diya chichi nipo satana sana amuzamuri Yerusalemu anamukweza muzinda Yerusalemu amuzika kugasongero ku rusengero anamukweza pamamba aramubwira ngo ngaho simbuka nipo anamuza panoba duko haranditse ngo bakuti kunaremega isabutegekera ba marayika kunamira azara kunamira kugira ngo ndakubite ikirenge kwibuye kuti atakuwa kabusa kwese batanto yesanga tikandi umunyarwanda mubwije ukuri yamenye nipo yesu akuti nikabana kumuza chunga kugira ngo checeka satani tukagerageza utekimana basomye ngo arangishe ibyo mugerageresha byose ipata tazose zimerana mwese arabureka mutege ikindi gihe anamusiye ni kumeza tsikulina satani ajya dutega satani amaricinga ariko mvikiza atuma tumunesha amatadiga umvese chimeza tuzamunesha ikindi gihe tizamupambana tayina ikindi gihe atuma tubaho mabepera tsikulina atau sina matipambana arutse gusiburwa wa Daniel yararimo atau ina anase uvuge ngo amen Daniel baherutse kumugambanira Daniel aname akurira bibiri yifuzichi bible kuti ngo bamushatse ikosa bararibura anamusakasaka chola kwa koma sana chola kuvuga ngo keretse tumutegeye ku mana ye kwa matikta mtidi mwese pa mulungu wake nami ngo bamubwira kwa shina hitegeko
Maraika timwari mushoje tarese tariko turahas. Nibanga nafsali kodi munani njako maraika tumba rero ntabwo murarya. Kana tilelo simuja. Umuntu je yarasenze. Umuntu amena tsigira kuna nabe mpira. Tarese tinubundi ntabwo twajuwa senze. Nibanga ngo nabe risikaje mutu. Tarese dufata masenge. Nibanga ngo nabe ngakora fasta. Maraika tinimuhumure. Ese kukibuga chindege. Atafika pote ya ndege.
Shari wanje aramba magaya. Apea na imbira. Arambira ngo Shari. Kuti okonde doanga. Nanje tishu. Ngo kuti be. Muragira hano jari. Ufika kuno ntawi zanji. Muragira hano jari. Ufika kuno ntawi zanji. Turi wanga. Kuti anaribu antwangati. Aya turi wanga. Anaribu antwangati. Saika. Now, I'm going to go.
Amaone kanga timwana. Namugira nuna ngaru mwana ubonye
mushiri wanje anamuza kuti si mwana koma ndi mwana wanga ati kuti si mukaba wena akakana kodi mamuna kodi mwanaye kodi anhu ni sheri ai ndi peanga mene atinode se mugiye kodi nanga mukupita kuti tushaka kuimuka tufuna tisamuke atinode se muraba kodi nanga mukakhala kamani rahas mulungu namena kuti ani nanga yanga barokole mwarasasa akuti antoera ntima munamba misa atenda nanga nzigara mbabazi anapita ino kusana ndi chipi akesi mbere gato akafika kutsogola pamwe mundishwi ananga mau akati mashishwi haleluya amene kubeka kuti ndinambira ngomwana wa mbona makwati mwananga uri yukusetse amene wakuseka uchi wenda koresha kukodeshereze na amene ndipangise kuti akupata nyumba chipindo kati mwao mwanga na dia kona bana wamuka wala karutse batayo sache banana mtu tata bale yasi ati ngasha mura senga des dibana mza muzika pera kuna kwini atusi kimana yawe yaringishi ukutani mungu wako akafuna ndipeni ndakugira ndi kugiye wiki mungu akuza kuti chana arangira mirangi ngo kukodeshere za beza tap mungu anduza kuti kupakitira neti mezi tatu nange ndamka ndamina kila kuma amina wanachi fomekeza masanga Yeragiye dushakira inzu anapika kukasa kila nyumba ayibona anu itwa mwibereshe anapesa maropa menepo abona igipangu anapesa nyumba ya mpanda andimicho kipangu nyiracharumurozi nipo nyumba imene mwinwa kanali fiti hanyuma wena kuherabizi nipo amine sama tsiwa atujana nayo anapita ako nao kwa masimiti simike atawata masimote mbono mnaraza rangi ati nikoma mabara nipo mtu mmoja anama kutaka kirahazi kumene masamukira mukusira ninako mazi ninako mazi aranga sindi kutsiwa baka arangira tinyiriki kipango numurosi mwana wake mpanda undifiki atina munhu hano balibe mtu amena makaa kwa dawa yatinze hano arakuroga ungapfa ukakara kuno ama kurota kufa jabuka tusha bena kumwana kufa atawafreshi bagende mafaranga ya bachirimo antu ama sia mara meneyo Ndamugia nigeda sengi mani za wana nani Kipo anana kino nipe mpira kuna wakati Arambia kuna wano wa senga ya waroga Ndia ntu opepe kuna wama utera Ndamugia ni wenge za sengi Kipo anana inedi tawe mpira Amase kugenda Ata pita Nishoro saa chenda Tawe 3 kolo kose Jeumundi saa chenda mba ni kusengi Iyo 3 kolo kama kago mpira Nesenga nubimba na kasiraje Anama mpira kube mpaki katika Imani rangira ngo sema ukamuchumba kuti sungura kuchipinda irangira ngo so kujena mu byumba byaba ipo sungura usipinda sana so kangendo hanze anatuka kupita hanze irangira ngo sengura kadigi pao akuti sungura mbanda usio ndi minyish anane na malilime ya ndi kumba ndungu musasa nyiriki panga fukishindu anamba kuti mwina imani rangira ngo komeza usengura kusenya ubwami bwa satana anatipitiza kupempera sana ngachana ipo akuti afuna akupe sitimani tumenera mabanga ndi mulungu amena maulo ushaka kula masenga ngati ufuna ukhale ndi ushaka kukomera senga ngati ufuna ukhale munthu wampha kupembera usuba kina wabuze kutasuba ka uzamenya nkhono kuti ukhale songera rubeho moyo wako uzaka wata ufuke ngwame ndikuti amen abana bawe basika anano atakusiya nakasi uzakha ndi chito wale wibanga nokusenga chisisi ndikupembera Hanuma kanako mugitondo kare mamawa mugitondo kare kare mamawa kwa mbili nage kumba numbo musasa ra commands sinamva karamba itakuko kwa kumba baba wanjara rwaye ninje wabyuse makuti mamuna anga madwa ndinacho mase kuchingura ihutiye kumu mukono itatse kwa mafuna kunibata chance arambira nguraho madam anana kuti muri banchi ma nage ndi muraho muzee ineso ndi bulima yanga ndi kubwela mbuyo ati madati uraho ai wa machoko za mkono kuna nage ndi muraho muzee inese ndi matiti likwino kwa ati kutali kumu mukono but kwa mafuna sinipata chance kinanga ya ambushije mungu andile za kuti kupata mkono kuhamilisa mapaka ni kondu sitimana wa usa ndi kushitinya
umuhanuzi arambwira ati wanyemera nkagusubiza amafaranga yukaja gukodesha hano kandi abandi barayamusigiraga bakagenda ndamubwira ndi hoya ahubwo weho wanyemera ukimuka nkahagura umusasa umushinyura mwica arangije arambwira ngo mba mada uraramuka utimutse hano ugapanda gusamuka mara nyuma y'iminsi itatu ntundapfa uzamenye ko ntari umurozi nanjye nifata guca ndamubwira ntumba muze ntagura uzamenye ko ntari umuhanuzi tuzareba iyo mana izashyigikira umurozi kimura umuhanuzi ubutwara ati ni kosheri nanjye ntishuwe guhangaye ugatongana n'umurozi ntakwica biragenda bitemubwira ni sheri nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa ahubwo ngiye gusenga ibikuna niyo uzabituma isengesha n'amagara mama tubana muri gurupe tuje gusengera mu maso ibyumba tukigera mu maso ibyumba ngiye kubona mbona umugabo usanzwe nawaje gusenga arampamagara arambwira ngo mada amasengesho waje gusenga imana irayumvise ibyifuzo wazanye imana irabisubije ndamubwira ni mbese aka kanya icyambere umugabo yari arwaye imana iramukijije acyica kabiri mufite ideni ry'abana n'imana irabishuriye acyica gatatu ahantu utuye urakodesheje arambwira ngo umva umuntu ugukodesheje yakubwiye nabi arambwira ngo ntabwo ari wowe wababaye habaye imana yaguhamagaye ubwo ko imana ivuze iravuze ngo uwo wakututse irahamunyaze irahaguhaye ikimenyetso ukiva hano muri aya mazi uritaba telefone y'umugisha irabivuye muri Canada nahise mbwira abo turi kumwe ntibayinjye ndatashe ati karaba runaduhanurira ntibange mihanurire ndatashe njye n'imana ivuze nkumva ntahaguruka nkajya guhura n'ibyivuze ukwiye gukura mu bitekerezo n'imana ivuganye nawe ntahaguruka uje guhura n'ibyivuze hanyuma nahise ngenda mbese njya bugogo barokore imana yacu iravuga agiye kumva numva telefone irasonye ntabwo muri telefone mbona ni nimero yo hanze mbikaba mfiyeri nk'umuntu wavuganye n'imana wibutseho yesu yagukuye kurera mu kiganza muri kumwe umubwire ngo none hararuteje ongera umukore mu kiganza umubwire ngo none hararuteje uri kwibuka satani ariko ukubwira ngo uzasera kugasi uribuka ibikomeye abamama
subiza masi goma kweza ni maswa ilimana gota chutakoze mwenene kutia kweba leti mene simu na chite subiza masi nyuma kweza ni maswa no kukuru ilimana gota shaka kukuru kwa nilishaka ikibzinte chikameneka munga funa kumengine kona kuni chio tumba chipulike basi kusuku nungafuga iluka Iruka, uli piga pirime. Nakumbuke uli kupray. Iruka uli kubyara umwana wa mbere. Nakumbuke ukomereka mwana wa mbere. Iruka wamaze kukushugunya. Nakumbuke atakutera. Iruka muryango warakufuyeho. Nakumbuke Iruka akusia. Akuru kutere haleluya. Narambira ngo none ko chaka kukoherereza fanta uba muhihe bana niba mwana mufisa dufrendi kutumizile fanta ko ndo ndabake ndabagamo arebe account ineri yose niba kan nakoso ubukwe akakukumuke atapanga ukwatiwa umuntu yongore marene muntu anakura ndi marene wake aramubwira ngo uyu ngo arutwa ntabwo tumushingiye Kwa huko turamushingu ye. Uyo sidi mpasina banja kwa matiti mwika manda. Lebu mungore mwiza kanji we. Kwa mtuoko kwa matineo. Kuherereza fanta wo hanze anaza ati muntu binafuna kigize ya fanta ngo tubamuyihe banki
Anabwira ndrama yashira mu gitenge anayika musaro usoka muri banke cyane
cyane afashe amajere kandi dushyira ku rugi dufata intebe dushyira ku rugi imbere hari gutambuka tuti mwayisambane nyamara amafaranga yacu turarinze amina amen Ibanda y'umuyobozi, ituze umuhanuzi, mukomere Imana amashyi.